muri mirongo munani na kabiri n'impunzi zari Uganda abo bose bakabarebe baraha bakabashorera babajyana mu Rwanda babahejeje hariya hakurya Kagitumba babita Abagande barirukanywe ko ari Abanyarwanda bageze iwabo banze ko binjira ngo ni Abagande FPR ivuka mu matariki 25, 27, 26 z'ukwezi kwa 12, 87 ariko ivuye mu kwivugurura kwa Ranu. Ranu rero yivuguruye cyane cyane yabonye amaraso mashya y'abasirikari bari bari muri NRM ya Museveni arabo ba Rwigema ari bariya ba Perezida bacu Kagame ari bariya ba Bayingana bitabye Imana ari urubyiruko rwose rwayemo abo bantu rero b'abasirikari bafashije kuvugurura no gushyiraho za gahunda abasivili bamwe batatekerezaga batatekerezaga icyo cyatumye rero ndetse havukamo igira gahunda nini nini enye haze icya mbere gahunda ya mbere yaje ari immobilization kumenyesha abanyarwanda bose ikibazo buryo ushobora kugira n'ikibazo ntumenye kugifite cyangwa ntumenye neza uko wagisobanura mobilization y'abanyarwanda bose iyo bari n'abari hano mu Rwanda ubwo mwabenyeshaga abanyarwanda mu buhe buryo muri hesheni n'inzira mwakoreshaga yihe kugira ngo twamaze kugira ikintu bita kadashik development kugira ngo twigishe abakada bazajya kubigisha ari nabyo byabaye tubohereza bajya mu bihugu byose tugeze i Dakar muri 1989 hari habaye inama y'abakuru b'ibihugu bya Afurika RPF urumva RPF yari iriho RPF yashoboye gushyira mu madosiye yose y'abakuru b'ibihugu mbere yo kugera ku cyo mwashyizemo ubundi mwahageze mute mwaratumiwe mwarijyanye uzi kusetsa umva se umuvumo y'abarubera itumirwa mwebwe mwemenyera uko mwagera hanyuma mukajya kuri agenda mute yabari kugira icyo bavuga no ntuye ntujye kuri agenda ntacyo twavuze twashoboye gushyira mu mafaredi mu madosiye y'abaperezida ikibazo cy'abanyarwanda imikorere n'uburyo byakozwe ibyo n'ibindi hanyuma tubishyiramo ariko ngira ngo twaciye ku banyarwanda bari muri Dakar icyo gihe hari na bari na benshi nabo baca ku banyadakar ba Senegal bigana nabo b'inshuti zabo bakorana byinshi abo baba habayemo imirimo yindi ariko bijya mu madosiye y'abakuru b'ibihugu ufunguye akabaza Habyarimana ati ibyo mbonye hano ni ibiki ibyo mbonye hano ni ibiki byabaye ngombwa ko Habyarimana rero nimugoroba aza gutanga ibiganiro mbwirwaruhame aza gusobanura nanone ko igihugu ari gito ko ari nk'ikirahure cyuzuye amazi ko ushyizeho ayandi mazi arameneka aza no gufata urundi rugero rwa kabiri avuga ko aza gufata n'urundi rugero rwa kabiri avuga ko abantu barishye amatike yo kureba filime ariko imyanya ikaba ari mike abaguze amatike ari benshi utashyira abantu muri sare ngo baze kwicwa no kubura umwuka ngo bose ubajyane muri sare baze kwicwa no kubura umwuka icyo gihe
n'umunyamakuru yari ageze kumubaza umunyamakuru yamubaza atari ko bose baguze amatike ati bavire pe bafite amatike ati noneho uzategura amaseyansi abiri bamwe binjire barebe ya filime nibarangiza basohoke haze moseyansi ya kabiri n'abandi bayirebe kuko bose bafite uburenganzira bumwe ko kuba baguze amatike yo kureba filime 94 bisa naho byabaye nk'ibyo bari basanzwe baragiye abavuye hanze nabo barinjira ubu noneho twese twaragarutse turi hamwe ariko filimu turayirebera hamwe ubu kuri iki ngiki unyihanganira kukubaza iki kibazo hari bijya bivugwa ku mbuga nkoranyambaga n'abandi batandukanye bavuga ibitekerezo bibi biharabi ku Rwanda bavuga ko urupfu rwa Major General Fred Gisa Rwigema it was an inside job ngo byari gikorwa kikozwe nabi imbere ntabwo ari cyakozwe nabi nyuma mukanya amahoro y'Imana bakunzi ba National Radio ni Radio Diaspora y'u Rwanda ijwi rya Diaspora y'u Rwanda uyu munsi twagiriye umugisha wo kuba tugiye kuganira na musaza uri mu rwego ngishwa nama rw'inararibonye z'igihugu Honorable Police Denariko Saho gusa n'izina rikomeye cyane rizwi muri uru Rwanda mu mateka akomeye y'igihugu nubwo tubasanze iwanyu ariko tubahaye ikaze imbere ya kamera na mikro za National Radio Honorable murakoze ni byiza cyane kuganira namwe ni byiza cyane kumva ibyo muri butubwire kuko ni ibitekerezo bitandukanye naterera wenda Honorable ngaruka cyane ku kwezi kwa cumi ni ukwezi ko gukunda igihugu kuri mu munsi wo gukunda igihugu ariko gukunda igihugu ni igikorwa cya buri munsi si bijyana n'ukwezi gusa ariko itariki y'ukwezi kwa mbere z'ukwezi kwa cumi muri 1990 nibwo ingabo za FPR inkotanyi zari ya APR zatangije urugamba rwo kubohoza igihugu Honorable hari indi myaka yari yabayeho abari barameneshejwe ari hanze bagerageza kugaruka bagatsindwa ubona ko batafite organisation ihagije iri atariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi muri 1990 yaje ite yatoranyijwe ite itandukanye ite n'izindi nshuro zageragejwe zo kushaka kugaruka mu gihugu ariko ababigerageje ntibatsinde biratandukanye cyane kuko mu bihe bya mbere kuva muri za 1963 abatutsi bamaze kwirukanwa mu gihugu bitewe n'amapolitiki yari yatangiye kuvuka muri za 57 hanyuma 59 kuko ishyaka rya Prosoma ryo ryari ryagiyeho mu 57 ryigisha urwango kugira ngo amagambo Gitera yakoresheje icyo gihe yagaragaza ko ari urwango ariko Gitera nawe si we bajyaga baca n'umugana abanyarwanda ngo aho kwica Gitera wakwica ikibi Gitera nuko yarateguwe abwirwa yinjira mu macakubiri yari yatangiye ashyirwaho n'abakoloni ndetse n'abanyamadini tugira ngo babaye bazima muri mu mateka y'u Rwanda hanyuma rero icyo gihe rero abatutsi baranyagwa baricwa barahunga bagerageza kugaruka mu myaka za 1963 cyane cyane 1963 habayeho cyane cyane abari barahungiye Uganda n'abahungiye Burundi nibo babigerageje bwa nyuma ndetse muri 1967
nibwo inyenzi zatsinzwe zigeze aho kuri Nyabarongo ziturutse mu Bugesera. Kuva icyo gihe bamaze gutsindwa rero baragiye bagenda basa n'abihebye bashakisha ubuzima, kubaho imibereho, kureba imiryango yabo n'ibiki byose. Ariko mu myaka za 70, havutse za movement nyinshi, haba muri ibi bihugu by'ibiyaga bigari, haba se no mu bihugu byari Burayi, kuko Abanyarwanda bose bari bagezeho bibaza bati ariko amaherezo yacu ni ayahe. Natanga ingero nkeya. Muri 1964 nibwo habaye intambara ya Kanyarwanda muri Congo. Abanyarwanda bari muri Congo baricwa, barafungwa, ndetse bamwe bakajya batwarwa n'indege bakajya kubajugunya muri kiriya kiyaga bakita Lacouverte, ni ikiyaga gisa n'icyatsi kibisi, bakabamanura mu ndege bakabaturamo bagapfa. Abandi bafungirwa hariya za Goma. Icyo gihe rero nabwo ndetse abantu uzi hano bamwe barimo bahaza bakiga Patricia bahande bavuye ziriya za Goma bahungishirizwa muri Tanzania kubera Nyerere yari umupanafricanist ukomeye ashaka iteka gutabara Abanyafurika mu bibazo bari barimo. Sinongeye no kuvuga yuko buriya na za muvuma z'ubwigenge bwa Afurika yazigizemo uruhare rukomeye cyane, ndetse yigeze no kuvuga ati sinshaka kubona Abanyafurika bahungishwa bajya mu bindi bihugu bya Amerika n'Uburayi, Abanyafurika bajye bahungishwa tugerageze turi uko dukemura ikibazo ariko aha hafi iwacu muri Afurika. Ni muri iyo, ni muri urwo rwego rw'imitekerereze n'Abanyarwanda bari bari mu bibazo i Congo muri iyo ntambara ya Kanyarwanda nabo bahungishirijwe muri Tanzania. Muri 1967 rero ibintu byo gutera no gushaka kugaruka mu Rwanda byasaga naho byarangiye, ariko igitekerezo cyo gushaka kugaruka kigumaho. Muri za 70 rero havutse rero za association za mouvement nyinshi, nibwo abari Burayi bagizeho icyo bitaga Rwanda rw'ejo. Abari Burayi ahandi mu bindi bihugu, abari Burundi bagira za bagira ibintu bya abaroyaliste, ubwo n'abandi n'abari begamiye ku mwami bagira za groupe de réflexion des intellectuels, abari za Bugande bagira za Rwafu. Hirya no hino havuka za movements nyinshi muri kiriya gihe cya za 70, ndetse ni nabwo havutsemo 79 nibwo havutse RANU, Rwandais Alliance of National Unity, nibwo havutse RANU. N'ahandi havuka nyinshi. RANU yari itandukaniye he n'izo movement izindi zagendaga zivuka hirya no hino? RANU yagize gahunda y'uburyo ibintu byakora, ndetse igira gahunda ahanini ya mobilization, hanyuma igira gahunda y'ibintu bya diplomasi izajya yegera cyane cyane za ambasade zihagarariye ibihugu byo hanze. Ariko yaje kugira ikibazo yabaye iy'abantu bize gusa intellectuals, elitists, ibyo bibazo yagize. Yari yavukiye hehe? RANU yavukiye muri Kenya. Yavukiye muri Kenya iza kugera mu Bugande, iza mu Burundi, ijya RANU narabamenye, hanyuma igera ku bantu bamwe. Ariko yari iy'abantu bize. Hari amazina azwi y'abo bantu ni bande bayitangije mbere? Bayitangije
nakubwira ko buriya na uyu musaza Zeno yari arimo ba Mazimpaka Patrick bari barimo ba Tito Rutaremara bari barimo ba Musoni Protazi bari barimo abo bose abantu benshi hanyuma ije muri ubwo ab'i Buganda nibo bayitangije abo bose benshi nubwo tuvuga ko yavukiye muri Kenya ni abantu bari barahunze igihe bahunze Uganda bajya muri Kenya niho bayitangirije kubera guhora abanyarwanda babona ibintu byose biza bibareba aribo baba victims aribo bigeraho ingaruka cyane bageze muri Kenya niho bayitangirije ariko ubundi benshi bari bavuye Uganda iza kuza iza Burundi Burundi jye nahungiye Burundi iza kuza iza Burundi abantu bajya muri ranu nabo mazina yabo arahari hanyuma rero ranu yaje kugira ibibazo cyane cyane mu bintu bijyanye n'imikorere yabahiye abantu bize gusa ntiyagera mu giturage igira imikorere itameze neza hanyuma iza gushaka kwivugurura muri 87 muri uko kwivugurura kw'87 nibwo rero havuyemo FPR FPR ivuka mu matariki 25, 27, 26 z'ukwezi kwa 12, 87 ariko ivuye mu kwivugurura kwa Ranu. Ranu rero yivuguruye cyane cyane yabonye amaraso mashya y'abasirikari bari bari muri NRM ya Museveni arabo ba Rwigema ari bariya ba perezida bacu Kagame ari bariya ba Bayingana bitabye Imana ari urubyiruko rwose rwagemo abo bantu rero b'abasirikari bafashije kuvugurura no gushyiraho za gahunda abasivili bamwe batatekerezaga batatekerezaga icyo cyatumye rero ndetse havukamo igira gahunda nini enye izi cya mbere gahunda ya mbere yaje ari immobilization kumenyesha abanyarwanda bose ikibazo buryo ushobora kugira n'ikibazo ntumenye ko ugifite cyangwa ntumenye neza uko wagisobanura mobilization y'abanyarwanda bose iyo bari n'abari hano mu Rwanda ubwo mwabenyeshaga abo banyarwanda mu buhe buryo muri sheshene n'inzira mwakoreshaga yihe kugira ngo twamaze kugira ikintu bita kadaship development kugira ngo twigishe abakada bazajya kubigisha ari nabyo byabaye tubohereza bajya mu bihugu byose ari Burundi ari Uganda ari Tanzania ari Congo n'ahandi hose bajyayo Rwanda no mu Rwanda hano ariko ubwo ntabwo ari ibintu byakorwaga ku mugaragaro hari uburyo bazaga kubikora mu bitandukanye byakorwaga ku buryo bw'amabanga ndetse n'amazina twagiraga yari amabanga ntitwigeze tugira amazina twitwa uno munsi ayo ababyeyi batwise kuri icyo cyo mu Rwanda ubwo ntabwo hari aho mwagiraga mukavuga ngo wenda tubwiye umuntu tugasanga arakorera ba bandi ushobora kudukora twari dufite uburyo dukoramo bw'ibanga nyine ibyo byari biteganijwe uburyo bakoreramo bw'ibanga n'amazina y'ibanga n'uburyo ibintu byose bigomba gukorwamo abo mwasanze mu Rwanda se nihanganire kukubaza kino kibazo bo bumvaga koze kuko hari abari bari hanze ariko hari n'abandi bakiri mu Rwanda kugira ngo mubone izo ngufu ziva mu gihugu bumvaga mpamvu mufite iyo cyo muri gushingira twashyizeho za mekanizimuz nyinshi ku buryo ko twabanje kujya twandika ibinyamakuru Patriot FPR Inkotanyi twandika ibinyamakuru byinshi twazanaga mu Rwanda duciye ku mipaka bikinjira abantu barabisomaga yego
kandi no mu Rwanda hari abantu bize babisobanukiwe bituma noneho abantu bibaza ibibazo kuki bibi biba yego mobilization rero twayikoze hano mu Rwanda tuyikora hanze tuyikora hose yego cyo ni gice kimwe cyo ni gice kimwe cya gahunda twabifite yego iyindi gahunda ya leadership development be abazajya bajya gusobanurira abandi ibyo turimo turavuga tuzabakura kwigisha abantu rero tukagira ishuri leadership development bakabyiga bakamenya politiki abo turabaforuma rero turabagira ubwo formation yaberaga hehe ni igihugu kimwe cyangwa ahantu hose ho mwari muri iyo leadership development yari hari leadership hafi ya hose yari hari ndetse n'abaha twabara abakuraga hano mu gihugu bakigira mu mashuri ari hanze y'igihugu tukabigisha hanyuma gahunda yindi ya gatatu yo kugira ngo tushobore gukora ibyo ngibyo gahunda ya gatatu rero yari ijyanye na diplomasi yego gusobanura amahanga gusobanura amahanga ibibazo abanyarwanda bafite nuko leta y'u Rwanda ibifata gahunda ya kane rero yari kuri icyo ngicyo nyihanganira amahanga mwasobanuriraga iyo yarabumvaga yarababunaga akavuga bano ni abantu ki bikabashyira muri iyo kategori kutwumva byari biruhije kutumva byari biruhije ndaza kukubwira na tentative twakoze ebyiri zagiye zipfa ariko cyangwa reka zivuge n'aka kanya muri 88 habaye inama New York twasabye ngo leta y'u Rwanda iganire n'abantu bari hanze niki ibibazo u Rwanda rufite n'uburyo byakemuka Washington nari mbyinshi mbabare ntabwo ari New York ni Washington hanyuma leta y'u Rwanda uretse ko yanze kuza twari twatumiyemo birabihugu by'Uburayi Ubufaransa Ububiligi Ubusuwisi ariko uretse no kwanga kuza yabujije n'ibihugu twatumiye kuza ariko mu byiza mu bibi byose habamo n'ibyiza byatumye abantu bisanga ari bonyine baganira amashira kinyoma ariko icyo gihe ntibyabaye kugira ngo nkwereke ni urugero rw'ukwereka ko ntibyari byoroshye ibihugu igihugu ku kindi n'ibindi bindi kugira ngo uze uri umuntu ku giti cyawe ubumvishe biragoye leta y'u Rwanda yasobanuraga iki ku zihe mpamvu idashobora kwitabira ibiganiro ari nabyo byinshi byaje no kuturakaza muri icyo gihe ivuga ngo u Rwanda ruruzuye ndaza no kugwaundi rugero tugeze Dakari muri 89 u Rwanda ruruzuye nta wundi wajyamo ariko kuzura k'u Rwanda icyo gihe bari 6,000,000 n'ibice ubu turi 16,000,000 ubu tugenda dukandagira naho tugenda dukandagira kukubwira gusa ngo byari ibibazo biri politiki ideolojiko ibibazo by'ubusambo nabyo birimo ngo icyo ufite ni ukugira ubundi tubyisangira ariko ibyo byabateye imbaraga bituma municara muraganira buriya byaduteye imbaraga hazamo no kurakara hazamo no kwiyemeza ibyo byose biva mu gahinda n'akababaro agahinda n'akababaro bituma wiyemeza kurushaho uko ari kwiyemeza cyane ubwo twari turi kuri diplomasi nuko mwayikoraga n'ukuntu hari abantu batabumvaga tugeze i Dakari muri 89 hari habaye inama y'abakuru b'ibihugu bya Afurika RPF urumva RPF yari iriho RPF yashoboye gushyira mu madosiye yose y'abakuru b'ibihugu mbere yo kugera ku cyo mwashyizemo
ubundi mwahageze mute? Mwaratumiwe, mwarijyanye? Fasha yaravuze gusetsa. Umva se, umva se, umuvumo yabarubera itumirwa. Mwebwe mwemenyera uko mwagera. Hanyuma mukajya kuri agenda mute, yabari kugira icyo bavuga no kuzi. Ntuye ntujye kuri agenda ntacyo twavuze. Twashoboye gushyira mu mafaredi mu madosiye y'abaperezida. Ikibazo cy'Abanyarwanda. Imikorere n'uburyo byakozwe byo n'ibindi. Hanyuma tubishyiramo. Ariko ngira ngo twaciye ku Banyarwanda bari bari muri Dakar icyo gihe hari na bari na benshi nabo baca ku Banyadakar ba Senegal bigana nabo b'inshuti zabo bakorana byinshi abo habayemo imirimo yindi ariko bijya mu madosiye y'abakuru b'ibihugu ufunguye akabaza Habyarimana ati ibyo mbonye hano ni ibiki ibyo mbonye hano ni ibiki byabaye ngombwa kwa Habyarimana rero nimugoroba aza gutanga ibiganiro mbwirwaruhame aza gusobanura nanone ko igihugu ari gito ko ari nk'ikirahure cyuzuye amazi ko ushyizeho ayandi mazi arameneka aza no gufata urundi rugero rwa kabiri avuga ko aza gufata n'urundi rugero rwa kabiri avuga ko abantu barishye amatike yo kureba filime ariko imyanya ikaba ari mike abaguze amatike ari benshi utashyira abantu muri sale ngo baze kwicwa no kubura umwuka ngo bose ubajyane muri sale baze kwicwa no kubura umwuka icyo gihe n'umunyamakuru ageze kumubaza umunyamakuru amubaza ati ariko bose baguze amatike ati bavuye bafite amatike ati noneho uzategura amaseyansi abiri bamwe binjire barebe ya filime nibarangiza basohoke hazemo seyansi ya kabiri n'abandi bayirebe kuko bose bafite uburenganzira bumwe ko kuba baguze amatike yo kureba filime 94 bisa naho byabaye nk'ibyo bari basanzwe baragiye abavuye hanze nabo barinjira ubu noneho twese twaragarutse turi hamwe ariko filimu turayirebera hamwe ubu cya gihugu cyabaye kinini yego ubwo Dakar ho byibuza iyo ntsinzi Dakar yo kuba mwaragejeje amadosiye mu byo Habyarimana ari bubone n'abandi baperezida ari bubone mu bisobanura gute ubona byarabafashije iki kuri FPR hari uyu munsi byafashije kumvikanisha ikibazo n'uburyo yagisobanuye n'uburyo abanyamakuru bamubazaga byasobanutse ho kurusha ariko biraza kuba nk'ibindi byose muri iyo prosesi kugeza narusha ni nabyo biraza gusobanura byinshi bitasobanukaga icyo gihe kumva ibyo Habyarimana yavugaga icyo gihe byerekanaga ko nta gahunda afite arajustifi imyanzuro yafashe nakubwira yuko muri mu nama za MRND za 88 na 89 MRND yari yafashe icyemezo MRND ko impunzi zishakirwa iyo ziba handi zigasaba ubwenegihugu muri ibyo ngibyo ku Rwanda ni ruto kandi rukennye ko batabona aho babashyira nicyo cyemezo cyari cyafashwe na MRND mukabimenya ibyemezo se bya buvuma biri publike cyari publike MRND yarangizaga inama zayo bagapubliya za resolution bakavuga imyanzuro yego ubwo wari uri kutubwira ibintu bine wahereye kuri mobilisation leadership development uvuga no kuri diplomasi ariyo iyo ngiyo uri kutubwira hanyuma icya kane ni uko RPF yateganyaga ko ibyo byose ntibidashoboka nitugerageza kuyumvisha leta ya Habyarimana kugira ngo impunzi zitaye
ntabyumve hagombaga gukurikiraho gahunda ya kane option z option ukuvuga ngo niba atabyumva noneho tugomba gufata intambwe tugomba gufata intwaro tukarwana nawe niko byarangiye bigenze kuri icyo ngicyo tubwire nk'uko byagenze cyari ryari mwarihe muvuga muti noneho biranze ntibigira umwanya bifata igihe bitegurwa bifata igihe bitegurwa ariko noneho wa munsi nyirizina muvuga muti noneho biragaragara ko ntabwo bari kumva ntibari gushaka kumva gahunda zacu nta yindi opusiyo ihari n'intambara ibyo ntibibera mu nama urambaza nyine nk'umuntu icyo ntibibera mu nama icyo ntibibera mu nama ubuyobozi nibwo bufata icyo cyemezo bubabwira hageze ntabwo uzakubwira ngo yari azi ko tuzatera ku itariki ya mbere abantu babimenye hageze ibyo ni ibanga ry'ubuyobozi ni nk'icyo gikorwa cya nyuma cyabayeho kuri guverinoma ya Habyarimana kuri leta ya Habyarimana cyazamuye frustrasiyo noneho mukavuga muti bitewe n'ibyo tubonye iki kije cyiyongeraho nicyo cya nyuma nta kindi kitwemeza ko aba bantu biteguye kuduha umwanya muri 1980 muri 1982 n'impunzi zari Uganda abo bose bakabarebe baraha bakabashorera babaye cyane mu Rwanda baba bahejeje hariya hakurya akagitumba babita abagande barirukanywe ko ari abanyarwanda bageze iwabo banze ko binjira ngo ni abagande wumva wagira utugwa aho abandi bari hanze hose simvuze abo bari Uganda abandi bari hanze hose haragira ikibazo kiba cy'abantu bashaka barwanira ubutegetsi bene igihugu nubwo abanyamahanga mukabigwamo ibyo byabaye ku bari Burundi inshuro nyinshi kugeza naho bivuye no kuri ibyo kugeza naho n'abana batangira uwa mbere w'amashuri babuzwa gutangira uwa mbere w'amashuri urahazi kuba ufite umwana wawe akabuzwa no kujya gutangira mu wa mbere uba wumva ubuzima bwawe burye uba wumva uzaba iki uburakari rero bwagiye buvuka henshi muri byinshi nicyo gituma rimwe na rimwe umuntu kugira ngo ikintu cyo kwiyemeza kimujyemo ni akababaro kumva udafite uburenganzira na bumwe agahinda niko kakwemeza ko ugomba kugira amahitamo ugomba kugira amahitamo kandi amahitamo akomeye njye naje hano mu 1988 naje ariko nari umunyarwanda ndumuzayiru wa icyo gihe ntazanziriye iwacu naratembera iki gihugu cyose abana ngera abantu b'iwacu usanga abana bose nta wiga ngo ajye muri sekondere nabaza ese kuki umwana wawe atagiye kwiga ko n'aba bahutu barayabuze nkanswe wanjye ariko urumva uko gutsindwa mu mutwe ukageza aho usobanura ibidasobanutse ukwiye bari barihebye ndavuye Burundi ninjirira cyangwa ubu nzaha ku Gisenyi mva ku Gisenyi ndi Kibungo mva Kibungo njya Huye icyo gihe yari Butare mbona gutaha ariko ibyo nari nabonye byari
kurakazaga ugashaka aho kumva ugashaka kurira umutima ukakurya. Igisubizo cyari gihari cyari intambara. Intambara tariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi muri mirongo urwenda nibwo navuga urugamba rwo kubohora igihugu rwatangiye, ariko ntabwo rwatangiye ruri ku ruhande rw'abagabye igitero ruri kuvuga FPR Inkotanyi. Kuba ku itariki ya kabiri FPR Inkotanyi yarabuze umugaba w'ingabo wari uyoboye urugamba n'abasirikare barimo ba Bunyenyezi na Bayingana, abo baraza gupfa nyuma. Ntabwo byabaye ku itariki ya kabiri. Reka duhere ku mugaba mukuru w'ingabo wari uyoboye ingabo, urumva ingabo ziteye ubusa, umugaba mukuru akabura akanini zicika intege. Icyo gihe hari ibyo twe tutazi, twanabwiwe turabisoma gutyo gusa. Ibiganiro imbere byari bimeze gute mu kumva ko umugabo uyoboye urugamba apfuye? Njye sinari mpari, ariko ntitwanabimenye n'icyo gihe bwa mbere. Baje kubitumenyesha nyuma, ariko Serena ntihari anapfa. No kubimenyeshwa nyuma igihe nari ngiri i Burundi, bageze igihe cyo kubitumenyesha ko bamwe ndetse ntitwanabyemera. Bakavuga ngo mu ntambara iteka bavuga ko ntaka yapfuye. Ntabwo twahise tunabyemera, ariko aho tubimenyeye, bamaze kubitumenyesha, tumaze no kubyemera, cyane cyane n'akavuyo kari kabaye mu bari baje ku rugamba n'indirimbo za Habyarimana yuko batsinze, ngira ngo harahatana rubura nica hanyuma tubarusha pozisiyo. Indirimbo za z'inzirabwoba bavuga uburyo RPF yatsinzwe. Habayemo ibyo ngibyo, ariko ni gutakaza urugamba birasanzwe. Patrols gutakaza urugamba birasanzwe, ariko igitekerezo nicyo gikuru. Kubura uwari uyoboye urugamba mukibimenya amakuru ni iki mwatekereje mu mitwe bwa mbere? Mwavuze muti bishobora kuba ko birangiye dutsinzwe. Ni agahinda kenshi, nicyo gitekerezo ntikibura kuza. Ariko habaye nanone ubuyobozi bwa RPF bwadukomeje. Ubuyobozi bwa RPF bwaradukomeje ko tugomba noneho kurwanya cya gitekerezo kurusha. Ndanabyibuka icyo gihe hatabaye n'abana benshi, hatabaye abantu benshi baruta bari bahari bwa mbere ko kuvuga ngo nubwo noneho uko bigeze kuriya twese twitange. Byavuyemo ubwitange bwinshi, amahitamo akomeye nk'ayo yatumye noneho urugamba rukomeza. Bihereye no kuri shefu wacu utaruhari, wahisemo guta amashuri akaza. N'abana ku nzego zindi zo mu mashuri bari barimo. Nibuka nkanjye nari i Burundi icyo gihe abana baratabaye, bari umuhungu utaratabaye wigaga nko muri Collège Saint Albert, abakobwa bamwitaga Mariya, kumubwira bati abandi bagiye uri ikigwari. Kukwereka noneho imbaraga, kukwereka ukwiyemeza, kukwereka ubutwari bwabivutsemo. Kuri iki ngiki unyihanganira kukubaza iki kibazo, hari bijya bivugwa
mbuga nkoranyambaga n'abandi batandukanye bavuga ibitekerezo bibi biharabi ku Rwanda, bavuga ko urupfu rwa Major General Fred Gisagwirema it was an inside job, ngo byari byari gikorwa kikozwe nabi imbere ntabwo ari cyakozwe nabi nyuma. Iteka iteka ibintu nk'ibyo, ibyo ngibyo ni kategoriza abantu abo bafite n'ibintu byo gusenya kugira ngo bateremo ibindi bibazo. Ibyo rero muri ibyo nta cyantangaza.